Is MJ Challenge. Iyi ni MJ Challenge, banamwita Sharon cyangwa se umwite Jackie. Umva ukuntu industry yabaye umwanda, umva Ikinyarwanda babwira Gasuku namwera de. Rwose ugakorera amafaranga ukayashetamo. Jackie, wa muntu, reka nkubwire, igihe wangambaniye kugira ngo nicwe, igihe wangambaniye bakantega mu nzira, ntabwo nzabura kubivuga. Igihe wangambaniye na n'iyi saha ukigambana, harya nabaye iki? Ubu ngubu nabaye iki? Menya n'ibi ngibi, ndabizi aya makuru nayo ntabwo wari uyazi. Ubundi uje gukanda subscribe. Ni igiki nabaye? Abagambaniye bashaka kukwica. Ni igiki nabaye? Mu by'ukuri ibikorwa byose uhora ukora, like usheta amafaranga kugira ngo baze bamvuge nabi, usheta amafaranga kugira ngo njye kwicwa, usheta amafaranga kugira ngo nangirike, ni igiki nabaye? Ndashaka kukubaza turebane gutya. Sinshaka kumentioninga izina, ndakwiyamye. Uko umuntu agenda akajya hari akamentioninga, siko nzaza. Witukana. Siko nzaza ngo nanjye Witukana. mumentioninge, sikomeze. Ibyo ngibyo bikorwa n'abantu b'abasivili, njye sindiwe, nitandukanyije n'abasivili. Yaraguteze. Nitandukanyije n'abasivili njyewe. Umva nkubwire, wa muntu we, reka nkubwire. Wowe icyo usabwa ni ugutega amatwi hano kuri MJ Challenge, ubundi ukaza ukanda subscribe. Inkuru ziri new hit, new hit, tugenda tuzibahereza umunsi ku wundi. Tega amatwi wiyumvire. Bibi wankoreye, ibibi washyizeho abantu uri ngo bantegere mu nzira banyice, ibyo byose byabaye impfabusa. Ushyiraho abaseriveri ngo bandogere mu cyo kunywa, mu byo kurya, biba impfabusa. Ushyiraho n'unsanga mu nzu iwanjye, ndapfa ndazuka, bro. Umuntu Harya mwamwibwira yuko imipango yanyu itagera ku muntu? Umuntu yagusanze iwawe. Mwamwibwira yuko imipango yanyu itangeraho igasota ikagenda ikantinya? Ntacyo uzageraho, nta kintu na kimwe uzigera ugeraho, uri gukora ubusa. Bashatse no kuragera mu Nta kintu na kimwe uzigera ugeraho. Icyo uri kunshakaho, ubuzima bwanjye kugira ngo ubufate mu biganza byawe, ngo kugira ngo ukancange, oya, ntabwo uzigera ubushyira mu biganza byawe. Ahubwo rwana n'ubuzima bwawe, kuko burangiritse, ntabwo bumeshe. Uwo ndi kubwira ari Umaze kureba iki kiganiro cyose, hari isomo waba ukuyemo? Niba hari isomo ukuyemo, kanda subscribe, tugende tuguhereza new hit.